Intumwa y'Imana irabwira iti: "Mwene Adamu ahora abara imitungo afite, akabara amafaranga afite, akabara konti uko zihagaze, akibeshya akavuga ngo uriya ni umutungo wanjye, n'uyu ni umutungo wanjye, n'uyu ni umutungo wanjye." Ko niko mwene Adamu yibwira. Intumwa y'Imana ikavuga iti: "وهل لك يا ابن آدم إلا ما أكلته فأفنيته أو لبسته فأبليته أو تصدقت فتصدقت." Intumwa y'Imana iravuga iti: "Yewe mwene Adamu, rekeraho kwigamba ubara ngo biriya ni ibyawe, n'ibi ni ibyawe." Intumwa y'Imana iravuga iti: "Yewe mwene Adamu, ahubwo dore icyawe ni kimwe muri ibi bitatu gusa. Ibi bitatu nibyo byawe, ibindi ntabwo ari ibyawe." Intumwa y'Imana iravuga iti: "Yewe mwene Adamu, menya neza ko umutungo wawe ni icyo wariye cyageze mu nda, wamaze guheza. Icyo ni cyo cyawe wamaze kugeza mu nda." Bavandimwe Isilamu, n'ibiryo biri ku isahani biba bitari byaba ibyawe mpaka ubigeze mu nda. Ni bangahe se uba ufite ibiryo ku isahane, ariko ukabikubita inkubara cyangwa ukabikoma bikameneka, kandi nta bindi bihari aho hafi, umwanya wo guteka wundi uhari? Basi ufite na gahunda imbere yawe, ibiryo byamaze kumeneka, ubwo uragenda nyine ntabyo uri burya. Icyo ni inzira imwe umuntu ashobora kubona ibiryo imbere ye ntabirye, cyangwa se bikaba biri aho hafi bari kwarura, hakaza amakuru atari meza, wenda y'inshamugongo, y'ibyago, cyangwa ikintu gikomeye cyane kigahita kikuzubaza, ubwenge bukagenda, bya biryo ukaba utakibiriye. Ubwo biba atari amafunguro yawe. Ni icyerekana ngo n'ibyo waba ufite ku isahani si ibyawe paka ubigeze mu nda, ubiheze. Icyo ni icya mbere, icyo wariye wamaze guheza ukakibira mu nda. Icya kabiri cyawe ni umwenda wambaye ukawusazisha, ukaba wararangiye. Na ya yindi tubitse muri bya bikapu na za garde-robe n'ibindi, ntabwo biraba ibyacu, kuko iyo upfuye urabisiga n'abandi bakabyambara. Uwo wawe ni wa wundi wambaye ukawusazisha warangiye. Icya gatatu, intumwa y'Imana iti: cyangwa se sadaka watanze mu nzira y'Imana, iyo ngiyo niyo witeganyirije, iyo niyo yawe. Icyo nicyo cyawe, nicyo wizeye neza ko uzahemberwa, wamaze kwiteganyiriza muri konti zawe, mu mibare yawe y'ibyo uzahemberwa, kiriya kirizewe. Naho ibindi ufite muri konti n'amafaranga ufite uko yaba angana kose n'ibikorwa ufite, wallahi ibyo byose ntacyo bizakumarira ku munsi w'imperuka. يوم لا ينفع مال ولا بنون, umunsi imitungo nta kizaba imaze, ndetse n'urubyaro. يا الله يا رحمن، أنا الفقير الذي لا يملك إلا دعاءه، وأنا العبد الذي لا يملك إلا رجاءه، أنا الذي إذا أغلقت كل أبواب الدنيا طرقت بابك الذي لا يغلق أبدا. يا رب، لا تجعلني مع الذين تركوك ومع الذين أبعدتهم عنك، وقربني منك قربا لا يتغير. يا رب، ثبتني على القول الثابت. اللهم أمتني وأنا أشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم آمين.